hari ahantu hatuje cyane ku buryo ushobora kumva umutima wawe utera, ahantu hatagira umuyaga, hatagira imvura, hatagira ubuzima nk'ubwo tumenyereye ku isi. Kandi muri ako gace k'umwijima katagira iherezo hari abantu bahamara amezi menshi bonyine, kandi buri kanya kariko kose urupfu ruba rubategerereje hanze mu birometero byinshi amagana hejuru y'isi. Hari abantu bamara amezi menshi bafungiwe mu kintu gito kiguruka ku muvuduko urenga kilometero 28,000 mu isaha. Iyo ibintu byose biri gukora neza bisa nk'ibitangaza bya sayansi, ariko iyo ari ikintu kimwe gusa gipfuye nta gutabarwa kubaho. Iyo abantu batekereje space batekereza tekinoloji n'ubwiza, ariko hari ikintu kimwe na zidakunda kuvugaho: uburyo kuba kure y'isi bihindura umuntu. Mu masaha ya mbere benshi batangira kurwara, nta hejuru nta hasi, ubwonko bwawe ntibumenya aho buri. Benshi batekereza ko kujya mu isanzura ari inzozi, ariko bake cyane batekereza ku kindi kibazo: ese umuntu koko ashobora kubaho kure y'isi? Kuko muri ako kato gato kaguruka hejuru yacu nta privacy ibayo, nta bwisanzure ndetse nta gusohoka. Amazi arareremba, ibiryo biraguruka, amagufa y'umuntu agenda ashonga bucece, kandi buri munsi umubiri utangira kwibagirwa uko kubaho ku isi bikorwa. Hari astronauts bavuga ko nyuma y'igihe batangira kumva isi nk'ahantu hatakiri iwabo, kandi uko amanywa n'amajoro bishira niko loneliness itangira kurya umuntu bucece. Iyi si inkuru ya rockets, ahubwo ni inkuru y'abantu bagerageza kubaho ahantu umuntu atagenewe kuba. Mu myaka ibihumbi ishize abantu bahoraga bareba hejuru, inyenyeri zabaye amayobera, ukwezi kuba inzozi, naho isanzure riba ikibazo kitagira igisubizo. Ariko uko siyansi yagiye ikura niko abantu batangiye kugira inzozi zidasanzwe, inzozi zo kuva ku isi. Mu myaka y'1950 n'1960 ibihugu bikomeye byatangiye irushanwa ritigeze ribaho mbere. Ntago ryari irushanwa ry'intambara gusa, ryari irushanwa ryo kugera kure mu kirere. Mu mwaka w'1961 umugabo witwa Yuri Gagarin yabaye umuntu wa mbere uvuye ku isi. Iyo rocket ubwo yazamukaga isi yose yahise ihinduka, ibyari inzozi byari bibaye impamo. Nyuma y'imyaka mike gusa abantu bageze no ku kwezi. Kuri benshi ibi byasaga nk'ibidashoboka, ikiremwa muntu cyari kimaze gukora ibyo nta muntu n'umwe yigeze arota. Uko imyaka yagiye ishira, astronaut yabaye ikimenyetso cy'ubutwari. Abantu babarebaga nk'abarenze imipaka y'ikiremwa muntu. Kujya mu isanzure byatangiye kugaragara nk'inzozi nziza, adventure, ubwenge n'ikoranabuhanga. Kandi koko iyo urebye isi uri mu kirere isa n'ikintu cyiza kurusha ibindi byose umuntu ashobora kubona. Hari fenomeno astronauts benshi bagiye bavuga: overview effect. Iyo urebye isi uri kure yayo utangira kubona ukuntu ari nto cyane. Imipaka yose, intambara na politike bisa n'ibintu bidafite icyo bivuze. Benshi bavuga ko uwo mwanya ubahindurira ubuzima bwose, ariko inyuma y'ayo mashusho meza hari ukuri abantu benshi batajya babona. Kuko mu by'ukuri space ntabwo yubakiwe ikiremwa muntu. Hanze y'icyo cyogajuru nta mwuka uhari, nta bushyuhe busanzwe, ndetse nta buzima. Kandi icyo kintu gito kirimo abo bantu nicyo kibarinda urupfu buri segonda. Mbere y'uko umuntu ajya mu isanzure abanza kunyura mu myitozo ishobora gutsinda bake cyane. Batozwa kubaho nk'uri mu kato, gukorera munsi y'igitutu gikomeye, ndetse no kwihanganira ubwoba. Kuko ikibazo gikomeye si ukujya mu kirere, ahubwo ni ukubasha kugumayo. Iyo mission itangiye umuntu asiga byose inyuma, asiga umuryango, inshuti n'ubuzima busanzwe. Kandi iyo urwo rugi rufunzwe uba utangiye ubuzima bushya buri kure cyane y'isi. Kuri benshi kujya mu isanzure n'inzozi z'ikiremwa muntu, ariko kubabayeyo ni itangiriro ry'ubuzima umuntu atigeze agenerwa. Iyo rocket itangiye guhaguruka nta muntu ubukiri uw'isi. Mu masegonda make gusa umubiri wa muntu utangira kujyanwa ahantu utigeze uremerwa kujya. Abantu benshi batekereza ko iyo launch ari ibintu byiza kandi bituje, ariko kuri nuko imeze nk'iturika rigenzurwa. Munsi yabo haba hari toni z'umuriro zifite ubushyuhe burenga ubw'izuba ku bice bimwe, kandi mu minota mike gusa umubiri utangira kuremererwa n'imbaraga zidasanzwe. Iyo rocket uko ikomeza kuzamuka, G-force itangira gukanda umubiri. Hari igihe umuntu yumva nk'aho harimo ahonyorwa n'ikintu kinini cyane. Kwimura ukuboko bishobora kumera nk'akazi gakomeye, no guhumeka ubwabyo biba bigoranye. Hanyuma ikintu gitangaje gitangira kuba. Ijuru ritangira guhinduka umukara, nta zuba rirenze, nta kirere, ndetse nta n'amajwi. Igihari gusa n'umwijima utagira iherezo. Iyo rocket igeze muri orbit, gravity itangira kubura. Ku nshuro ya mbere umubiri wa muntu utakiri hasi, kandi nubwo bisa nk'ibitangaje, ubwonko bwa muntu ntabwo bubyakira neza ako kanya. Mu masaha ya mbere abenshi bararwara, bagira isesemi, dizziness, headache na confusion, kuko amatwi y'imbere mu mutwe aba atakimenya aho hejuru cyangwa hasi biri. Mu by'ukuri ubwonko bwa muntu bwagenewe isi, si isanzure. Hari ibintu byinshi astronauts badakunda kuvugaho: ubwoba, kuko hanze yabo hari vacuum ishobora kwica umuntu mu masegonda, kandi ibintu bito cyane biguruka muri space bishobora gutobora icyogajuru nk'amasasu. Niyo mpamvu buri gihe hari abantu baryama bazi ko ikintu gito cyane gishobora kubica bose. Nyuma y'amasaha menshi mu rugendo nibwo babona aho bagiye kuba. International Space Station, laboratoire iri hejuru y'isi, ni inzu ifungiyemo abantu hagati y'umwijima w'isanzure. Docking ni imwe muri moment zikomeye cyane. Ikosa rito gusa rishobora gusenya misiyo yose, kandi urwo rugi rufungutse nibwo butangiye ubuzima bushya buri kure cyane y'isi. Ariko icyo abantu benshi batazi ni uko ikibazo gikomeye atari ukugerayo, ahubwo ni ukubasha kubaho ahantu umunsi ku munsi. Iyo umaze kwinjira muri Space Station isi yawe yose ihita ihinduka, kuko muri icyo cyogajuru nta kintu na kimwe kiba gisanzwe.
ku isi ubwonko bwacu bwamenyereye hejuru no hasi, ariko muri space hejuru no hasi nibibaho. Abantu bashobora kurya bari ku gisenge, bagasinzira bazirikiye ku nkuta, cyangwa bagakora bacuramye. Mu minsi ya mbere ubwonko bwa benshi burahangayika cyane. Hari ikintu kimwe abantu benshi badatekereza: space station ntabwo ituje, imashini zayo ntizigera zihagarara, kuko zihagaze amasegonda make gusa abantu bose bapfa. Buri segonda hari mashini zisukura umwuka, zisubiramo amazi kandi zigakomeza gutanga oxygen. Niyo mpamvu astronauts benshi bavuga ko nyuma y'igihe batangira kurota ayo majwi, kandi no gusinzira ubwabyo bihinduka ibintu bidasanzwe. Nta buriri, nta musego, ndetse nta blanket isanzwe. Baryama bahambiriye ku nkuta kugira ngo badakomeza kuguruka mu cyogajuru. Kandi hari ikindi kibazo gikomeye: space station ibona sunrise inshuro zirenga 16 ku munsi. Bivuze ko buri minota 90 gusa izuba rirasa kandi rikongera kurenga. Ubwonko bwa muntu ntibumenya igihe cyo kuruhuka, no kurya no kunywa bihinduka challenge. Amazi nabaho hasi ahubwo arareremba, kandi nanone uduce duto tw'ibiryo turi kureremba dushobora kwangiza izo mashini. Niyo mpamvu ibiryo byinshi bipakirwa mu buryo budasanzwe, kandi biribwa buhoro cyane umuntu yigengesereye. Kandi nyuma y'igihe abantu benshi bavuga ko ibiryo bitangira kubura uburyohe, kuko muri zero gravity amaraso menshi azamuka mu mutwe, bigatuma amazuru afunga nk'uwarwaye grippe. Kuri benshi ikintu gikomeye ntabwo ari urupfu ruba rubategerereje hanze y'icyogajuru, ahubwo ni ukubura privacy. Muri icyo cyogajuru ni ahantu umuntu aba wenyine by'ukuri, buri mwanya wose uba uri kumwe n'abandi, kandi nyuma y'amezi menshi ubwonko butangira kunanirwa cyane. Ariko hagati y'iyo pressure yose hari ikintu kimwe gituma benshi bihangana: kureba isi. Astronauts benshi bavuga ko nta kintu cyiza kurusha kureba isi uri kure yayo. Aho niho umuntu atangira kubona ukuntu isi yacu ari nto cyane, kandi ukuntu ubuzima bwose bw'umuntu bubeshwaho n'agace gato cyane k'ikirere. Ariko iyo urebye hanze igihe kirekire, hari feeling itangira kuza bucece, feeling yo kumva uri mu kato, kuko uko waba umuhanga kose hari ukuri kudahinduka. Nta hantu ho guhungira haba hahari, kandi uko iminsi igenda ishira umubiri utangira guhinduka, space itangira guhindura umuntu. Ku isi imibiri yacu yabayeho imyaka ibihumbi byinshi yubakiye kuri gravity. Buri rugingo, buri gufa na buri muscles byagenewe kubaho hano ku isi. Ariko iyo umuntu ageze muri space umubiri utangira kwibagirwa isi. Hano ku isi gravity ihora ikoresha muscles zacu, no guhagarara gusa bikoresha imbaraga. Ariko muri zero gravity umubiri ntuba ugikeneye izo muscles cyane, kandi iyo muscles zidakoreshwa zitangira gushira. Niyo mpamvu astronauts bakora siporo amasaha arenga 2 ku munsi. Ntabwo bakora exercise kugira ngo bakomeze shape, ahubwo bayikora kugira ngo imibiri yabo itangirika. Ariko ikibazo gikomeye kiba kiri mu magufa. Ku isi gravity ifasha amagufa gukomeza gukomera, ariko muri space umubiri utangira kubona amagufa nk'atagikenewe cyane, kandi buhoro buhoro atangira gushonga. Hari astronauts bashobora gutakaza bone density nyinshi mu mezi make gusa, kandi kenshi na kenshi ayo magufa ntasubira uko yari ameze. Ariko kandi hari ikindi kintu giteye ubwoba kibaho: amaraso n'amazi yo mu mubiri bitangira kuzamuka mu gice cyo hejuru. Ku isi gravity kurura amaraso hasi, ariko muri space nta kintu kiba kikiyakurura. Niyo mpamvu astronauts benshi babyimba mu maso, kandi pressure biri mu mutwe ishobora no guhindura eyesight. Hari bamwe bagaruka ku isi amaso yabo atakibona neza nk'uko yabonaga mbere. Ariko danger ikomeye kurusha izindi zose ntiboneka. Ku isi ikirere cyacu n'umurima wa magnetic bidukingira radiation nyinshi zituruka mu isanzure, ariko muri space izo mbaraga zituruka ku zuba no ku rusobe rw'inyenyeri zigera ku mubiri w'umuntu uko zakabaye. Radiation ishobora kwangiza DNA, kongera cancer risk, ndetse no kugira ingaruka ku bwonko. Kandi iyo habaye solar storm ikomeye, space ishobora guhinduka ahantu hateye ubwoba cyane. Nanone kandi ku isi imibiri yacu igendera ku manywa na nijoro, ariko muri orbit izuba rirasa kandi rikarenga buri minota 90 gusa. Ubwonko butangira kwitiranya igihe, gusinzira biragorana, stress iriyongera, n'umunaniro ukomeye ugatangira kwiyubaka buhoro buhoro. Nyuma y'amezi menshi, iyo astronauts bagarutse ku isi imibiri yabo bitakimenya gravity, kugenda gusa byongera kuba ibintu bigoye. Hari bamwe bavuga ko bumva bameze nk'abana bato bari kwiga kugenda bwa mbere. Ibi byose bituma habaho ikibazo gikomeye: ese umuntu ashobora kuko kubaho igihe kirekire muri space? None nimba urugendo rugana kuri Mars ruzatwara amezi menshi, ni iki kizabaho ku mubiri no ku bwenge bw'umuntu? Bucece space ntabwo ihindura gusa aho umuntu ari, ahubwo ihindura n'uwo ari we. Mu ntangiriro space isa nk'igitangaza, ariko ko iminsi yitari ikindi gitangira gukura buhoro buhoro. Loneliness. Ku isi y'umuntu yumva arambiwe ashobora gusohoka, ashobora kumva umuyaga, kubona abantu cyangwa kureba ikirere. Ariko muri space nta gusohoka kubayo, hari gusa icyuma gito kireremba hagati y'umwijima utagira iherezo. Buri munsi astronauts bareba isi kure yabo, babona imijyi, babona inyanja, bagatekereza abantu bakunda ariko badashobora kubageraho. Kandi uko misi irushaho kuba ndende, niko iyo ntera itangira kumvikana mu mutwe. Ku ntera ndende bariho message ishobora gutwara iminota irenga 20 kugira ngo igere ku isi. Aho niho umuntu atangira kumva ko ari wenyine by'ukuri. Hari phenomenon psychologist bita cabin fever. Iyo abantu bamaze igihe kinini bafungiye ahantu hamwe, ubwonko butangira kunanirwa, stress iriyongera, kwihangana kuragabanuka, n'utuntu duto dutangira guteza amakimbirane, ndetse n'abantu batojwe cyane bashobora gutangira kurakara kubera ibintu bito cyane. Hari moment imwe astronauts benshi bavuga ko ibikomeye cyane, ni igihe abandi bose basinziriye. Aho niho umuntu atangira kumva urusaku rw'imashini gusa, n'inyuma yabo hari silence y'isanzure itarigeze yumvwa n'umuntu wari we wese ku isi. Kandi hagati y'iyo silence yose hari ukuri kudahora kure yabo: oxygen warning lights, cyangwa se ubyita urupfu. Muri space ikibazo gito cyane gishobora guhinduka catastrophe.
fire, oxygen leak, radiation cyangwa debris igenda ku muvuduko urenga amasasu. Kandi ikibazo gikomeye nta ambulance ibayo. Hari astronauts bamwe bavuga ko nyuma y'igihe batangira kumva ibintu bihinduka, igihe kigenda buhoro, iminsi igasa n'amajoro akabura igisobanuro. Hari abavuga ko batangiye kumva isi nk'aho itakiri iwabo, kuko uko umuntu amara igihe kinini kure yayo niko ubwonko bwe butangira kwakira ubuzima bushya bwo kuba mu kato. Niyo mpamvu astronauts benshi bagaruka bavuga ikintu kimwe, bavuga ko isi ari urugo rw'agaciro kurusha uko twabitekereza. Ku isi y'ibintu byangiritse hari uburyo bwo gutabarwa, ariko muri space amakosa amwe ashobora gusiga nta n'umwe urokotse. International Space Station isa nk'ikintu gikomeye, ariko ukuri nuko ishingiye ku bintu byinshi bito cyane bikomeza gukora buri segonda: oxygen systems, temperature control, pressure systems na electricity. Kandi iyo kimwe gusa gihagaze ikibazo gihita gitangira ako kanya. Muri space fire ni imwe muri danger zitinywa cyane. Ku isi umwotsi uzamuka hejuru, ariko muri zero gravity fire n'umwotsi bishobora gukwira hose. Kandi ikibazo gikomeye nta hantu ho guhungira haba hahari, uretse icyo cyuma gito gusa barimo kiri hagati y'urupfu. Ikindi kintu gitera ubwoba cyane ni pressure leak. Muri space cyogajuru kigomba gufunga umwuka neza buri segonda. Iyo habaye umwobo muto cyane umwuka utangira gusohoka, kandi kenshi na kenshi gushaka aho leak iri bishobora gufata amasaha abantu baba bazi neza ko buri segonda umwuka uri kugenda ugabanuka. Ariko danger nanone ikomeye kurushaho ishobora kutaboneka. Hari miliyoni z'uduce duto tw'icyuma tuguruka muri orbit, bimwe muri byo bigenda ku muvuduko urenga kilometero ibihumbi byinshi mu isaha, kandi agace gato kangana n'ibuye gashobora gutobora icyogajuru. Niyo mpamvu rimwe na rimwe space station ihindura orbit yayo kugira ngo ihunge debris. Nanone hari ikindi kintu kimwe gitera ubwoba kurusha byose: silence y'isanzure. Kuko ibintu byose bihagaze nta muntu ushobora kubumva, nta majwi agera muri vacuum, kandi hagati y'uwo mwijima abantu baba bazi neza ko isi iri kure cyane. Buri astronaut wese azi ikintu kimwe mbere y'uko agenda, azi neza ko ashobora kutazongera kugaruka. Mu mateka ya space exploration hari mission nyinshi zarangiriye mu byago, kandi buri accident yibutsa isi ukuri gukomeye ko space itigeze iba ahantu h'umutekano ku muntu. Ariko nubwo ibyo byose bihari abantu bakomeje kujyayo. Ese ni ukubera iki? Kuko kuva kera ikiremwa muntu cyahoraga gishaka kurenga aho kiri, kandi nubwo space iteje ubwoba iracyadukurura. Ahari yo niyo natire y'umuntu, gushaka kugera ahantu hateye ubwoba kubera ko gusa habaho. Mu myaka ibihumbi ishize abantu bahoraga bareba inyenyeri bakibaza ikibazo kimwe: ese hari ikiri hanze y'isi? Uyu munsi ikiremwa muntu kiri gutegura urugendo rurerure kurusha izindi zose zabayeho. Ni urugendo rwo kujya kuri Mars. Ni urugendo ruzatwara amezi menshi kure cyane y'urugo rwacu. Ariko ikibazo gikomeye ntabwo ari tekinoloji, ahubwo ni umuntu ubwe. Kuko inyuma y'ibi byose space ikomeza kutwibutsa ukuri gukomeye, ukuri kuko tutagenewe kubaho hantu. Imibiri yacu, ubwonko bwacu, ndetse n'amarangamutima yacu byubakiwe isi. Hari ibintu byinshi twafashe nk'ibisanzwe: umuyaga, imvura, ijwi ry'abantu, ndetse no kugenda hasi. Ariko iyo umuntu abivuyeho nibwo amenya agaciro kabyo. Mu by'ukuri isi niyo paradizo Imana yubakiye umuntu imubereye. Nanone ndagushimiye cyane wowe twabanye muri kino kiganiro. Gira ngo usabe niba utarakora subscribe uyikore, tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi. Sawa, ibihe byiza, amahoro y'Imana akomeze kubana nawe.